Muraho, uyu munsi ngiye kubagezaho inkuru ya Petero Nzukira, igice cya mbere. Ubagezweho nk'ibisanzwe ni Muhozi Prince. Tega amatwi. Umunsi umwe Petero Nzukira yari yiriwe atema ibishyimbo mu ishyamba. Yari yakoze ataruhuka kuva mu gitondo cy'urwanaga kugeza mu mataha y'inka. Akabwirwa ikagiye kwira ageze imuhira, asanga ibiryo n'ibirashya, atangira kuvumagura umugore we ngo ni umunebwe. Umugore aramuhindukirana ati: "Mbese Petero mugenzi wanjye, ko utahanye inabi? Ahubwo va ko abagore ari abanebwe. Urareka ejo tuzagurane umurimo, nzirirwe nema, nawe usigare mu mirimo y'imuhira. Tuzarebe uzarusha undi kuvunika n'uzarangiza imirimo ye neza." Petero ati: "Ndabishimye, wenda ukazumva ukuntu umugabo avunika. Noneho ahari byaza gutera kurushaho kunyubaha no kumenya ko ari njye ugutunze." Mu gitondo izuba ritaraganya kurasa, umugore atora inkoni n'umuhoro ajya mu ishyamba gutema. Yagiye yishimye cyane, arushanwa n'inyoni kuririmba. Petero we asigara imuhira. Hashize umwanya atangira kwicwa n'irungu ry'imuhira, ariko yanga kwiheba, agerageza kurirwanya. Niko kubuganiza amata mu gisabo, atangira kuyacunda n'ubuhanga bwinshi. Nk'uko bisanzwe n'ubundi, umurimo mushya utera umwete. Ariko agasusuruko kamaze gukwira, Petero atangira kuma mu mihogo. Aherako ajya gushaka akayoga mu rwina bataramo inzago. Urwagwa rwari rutaze mu gitariro kinini cy'idebe. Icyo kidebe cyari giteretse ku gasenge, kandi cyari gifite urufunguro rw'icyuma mu ndiba. Nuko Petero amaze kukirarira ku kuma kafungaga, agiye gutega ibirika ku mwenge w'igitariro, yumva ingurube irafatagira mu mata mu muryango w'inzu. Niko gutera hejuru ati: "Amata yanjye we yashize!" Uko yagafashe ibirika mu ntoki, ahita yiruka, maze asanga igisabo gihennye n'ingurube yigaragura mu kiziba cy'amata. Ingurube imubonye ishaka guhunga, igihe igiye kumucaho ayiguherereza ibirika mu nsina y'ugutwi. Ingurube yikubita hasi irashya rimwe gusa. Igihe akiyikorakora yicuza icyo akoze, yibuka yuko yasize adafunze igitariro. Ahubuka nk'iyagatera yihana mu mwobo, anyerera mu kiziba cy'urwagwa yicuza inembe. Abyutse asanga cyakamye. Nuko Petero Nzukira ava mu mwobo ajejeta inzoga. Sinakubwira isoni n'agahinda yari afite. Reka inyota ye yaramusibaga. Aragenda yegura igisabo ajya kukiboganizamo andi mata. Igihe acunda arigejeje hagati, yibuka ko inyana ikiri mu ruhongore. Ati: "Yo, dore amanywa yamaze gukama, kandi sindahura inyana." Aheraho ariruka ajya gufungurira Sine. Ariko kugira ibyago bitera ubwenge. Yamaze kuzitura inyana, aribwira ati: "Ubwo nasigaranye umwana w'igitambambuga, nkaba kandi ngiye kuvoma, iki gisabo ninyisiga aha ngaha ari buze kugihirika. Ndamuzi n'inkubaganyi, naba kandi nongeye gupfirwa ubusa." Nuko akizirika mu ijosi, kigenda gitagana mu bitugu. Atora akabindi ajya kuvoma amazi yo kuhira Sine. Igihe yunamye adubika ikibindi, amata yo mu gisabo aseseka mu mutwe no mu iriba. Nuko Petero yunamuka mu iriba ati: "Ibi nabyo nta mata, nta mavuta nteze kubona uyu munsi. Reka gusa njye kuhira inyana, nakenesheje rwose. Ni iki gihe kurisha, inzu yanjye yamezeho ubwatsi buryoshye kandi bwinshi, ndetse nayijugunyeho n'ibishazashaza byinshi. Henga njye kuyuriza ntacyo bitwaye, uruhiza rwayo rurakomeye, kandi hasi yubakishije amabuye manini." Inzu ya Petero yari yubatse munsi y'umugunguzi muremure. Mu rubega rw'umugunguzi hareshya n'ubutaka. Petero niko kuhatambika ikibaho kinini cyambukiranya inzira n'uruhiza rw'inzu, abona kucyurizaho inyana ye. Ariko rero Petero ntiyashoboraga kuguma hejuru aragiye inyana, kuko yagombaga kugemurira umugore we. Niko kuzirika umurunga ukomeye mu ijosi rya Sine, awumenesha igisenge, atunguka mu nzu imbere. Hanyuma aramanuka azirika wa murunga ku kuguru, aribwira ati: "Nuko inka yanjye nishaka kumanuka ndabimenya." Ahasigaye Petero atangira gukora, akiburanya inyama vuba vuba, aroha mu nkono acuranya n'ibitunguru n'inyama. Inkono ayitereka ku ziko, yiyegereza inkwi aracana. Ngo hashize akanya, sinirambirwa kuguma hejuru y'inzu kuko hari hayiteye impungenge. Nuko ishaka kumanuka ku rubega rutereye ku mugunguzi no ku kibaho. Ibonye ko ari habi ishaka gusubira inyuma, ubwatsi bw'inzu ikandagiyeho. Ibonye ko ari habi ishaka gusubira inyuma, ubwatsi bw'inzu ikandagiyemo burasohoroka, imanukana nabwo. Muzi rero ko Sine yaraziritse ku mugozi, muzi kandi ko uwo mugozi Petero yari yawuziritse ku kaguru. Mu kanya Sine imanutse, Petero nawe aritera, amaguru ashita mu gisenge cy'inzu, acirika umutwe. Iyo icyo gisenge kidakomera byari kuba byaragenze biti? Bizimana. Petero yamaze gufatwa n'igisenge cy'inzu ye, Sine inagana hanze, maze sinakubwira imiborogo. Muka Petero abonye ko ibiryo bitaziye igihe, ararambirwa agaruka imuhira kureba, kandi ntimbeshyerwe, ibyo gutema byaramutondaga. Nuko abonye Sine inagana biramutangaza, arisimbukuruza umugozi wari uyifashe awucishamo umuhoro. Inka yikubita hasi ubwo ihabaduka vuba. Petero nawe mu kugwa yabanje umutwe muri ya nkono yari iri ku ziko. Amahirwe ni uko umuriro wari wazimye, naho ubundi aba yarahiye. Yakobotse ku gahanga no ku zuru, akuka n'amenyo abiri. Umugore yamaze guca ikiziriko yinjira mu nzu, atabara ibibomborekanye, asanga umugabo we amaze guhaguruka avirirana amaraso mu kanwa. Niko kumubwira amuseka ati: "Ari njye ari nawe, ninde warushije undi kuvunika none? Ewe sinjya kugutabira amacumu, wakoze kandi wavunitse. Umuntu watetse agacunda akarera umwana akica n'ingurube, ukarwana na sine mugakotana bene kakageni n'ibindi nazi. Ngaho rero noneho kubitiraho no kungaburira." Nuko Petero araceceka abura icyo asubiza. Sinjye wahera hahera Petero. Uwabagezagaho yari Muhozi. Mbararikira gukomeza gukurikira imigani iri kuri uru rubuga.